ibyo nibuka byose bintera urujijo. Imyambarire natojwe, uko narimbye, byose kugira ngo nkunde nkwirwe mu bandi. Ibyigeze bibi bihagije. Agatsiko k'abana batukana, kikirizwa n'akandi, ntinyitanya gikobwa ngo ukoshe ubuheri. Ishuri ryo ku cyumweru tabyitambikamo. Buri uko ntekereje ishuri, nibuka ibyo ba mwarimu bambaraga. Mbese nyine, harya mbure n'umwe watubuzaga kwitana ibizina? Nizaga kanzu k'ijoro nkambare ku yihangu. Nkambarira hiherereye aho nta unkiryera. Amahoro y'umutima aratangaje. Burya ngo njye ntiyarambereye. Ati naho bajya hukubitira igiceri cya tanu sinakiguha. Aha, bikubwira iki se ko uri imfura mu bahungu? Buri muntu n'umwihariko we. Ngo tubyemere se tunabyakire. Yewe, abo tudahuje turabakwena. Iryo riracyari ishuri. Ishuri ryanyu mwambaraga ubururu, umweru, icyatsi, umukara cyangwa kaki. Ibaze iyo hiyongeramo ka oranje sha. Wenda sinari gukura nanga impunzankano. Cyangwa umwihariko nawo n'umwaduko. Nyuma y'ishuri rito, nudakina karere ugakina rene ndakurega. Va muri rene vuba. Mu biruhuko by'ishuri, kina biye n'uburengo cyangwa wubaka amazu mu byondo. Nahundi ntuzongera kurenga irembo. Nyamara, ibyo nahishwe nibyo byampiriye. Ishuri rirakomeje. Nguko, ishuri rirakomeje.